twongeye kubaha ikaze mwese mudahwema gukurikira ibiganiro bya Isibo TV. Uyu ni wa mwanya makuru aba yararanze icyumweru avugwa mu isi yobokamana. Iki ni ikiganiro Holy Law, amakuru yacu reka tuyahere hano. Abashumba ba diyosesi gatolika zo mu Rwanda bose batangira uruzinduko rw'akazi Roma, bagomba guhuriramo na Papa Francis aganirwa ku buzima bwa kiriza gatolika mu gihugu n'ibindi bibazo byaba bihari. Ni uruzinduko ruzwi nka Ad Limina Apostolorum, ruteganyijwe ku matariki y'esheshatu na cumi n'umwe werurwe uyu mwaka. Arikesikopi wa Kigali Kardinali Antoine Kambanda yavuze ko muri uruzinduko bahura na Papa Francis bakamugezaho raporo y'uko ubuzima n'iyogeza butumwa bihagaze muri kiriziya mu Rwanda mu myaka itanu yaba ishize. Muri icyo gihe banamusangiza ibibazo bahura nabyo n'ibisubizo bateganya, nawe akabagira inama akabaha n'ubutumwa bwo kugeza ku bakristo. Kardinali Kambanda yavuze ko uretse Papa banahura n'izindi nzego nkuru za kiriza gatolika ya leta ya Vatikani. Yavuze ko nyuma y'uruzinduko ruheruka muri 2014 hari byinshi byakozwe muri kiriziya mu Rwanda birimo kwa bakristo, abasaseredoti, abiyeguriye Imana n'ingo z'abakristo biyongereye, amaparuwasi n'ibindi. N'ibikorwa bijyanye na yubile y'imyaka 125 ivanjiri imaze igeze hano mu Rwanda. Biteganyijwe ko muri urugendo hazabaho gutura igitambo cy'ukaristiya ku mva ya mutagatifu Pedro. Mu bandi bazahura harimo umunyamabanga bwa Vatikani ari nabwo bukurikirana imibanire n'ibihugu bitandukanye. Kardinali Kambanda yavuze ko bifuza guhura n'urwego rushinzwe gushyira mu butagatifu n'abahire, aho yakomeje agira ati nka hariya duhafite abagaragu b'Imana nka Rugamba Cyprien na Dofa Rose Mukasanga n'abana, kwasabye ko bashyirwa mu rwego rw'abahire. Ibiro bya Papa bibishinzwe ubu ngubu barimo barabyigaho, tukaba tuzanavugana nabo ngo umve aho bigeze n'igihe bazaduhera igisubizo. Gahunda y'urugendo igaragaza ko aba basenyeri bazahura na Papa Francis kuwa gatanu tariki ya cumi Werurwe, bahure n'umunyamabanga bukuru bwa Vatikani kuwa cyenda Werurwe, naho kuri zirindwi bahure n'ibiro bishinzwe iyogeza butumwa. Naho amakuru yacu reka tuyakomereze mu itsinda rya Healing Worship Team riri ku gasongero k'amatsinda akunzwe cyane mu Rwanda mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana ryamaze guhindura izina. Amakuru y'uko aba baririmbyi bahinduye izina yatangajwe ku mugoroba w'uyu wa gatandatu mu itangazo ryo kumenyesha ryanditswe tariki eshatu Werurwe 2023. Ubuyobozi bw'iri tsinda bwahamirije aya makuru bunakura igihu ku mwuka mubi umaze iminsi uvugwa muri iri tsinda. Healing Worship Team yatangaje ko ubu isigaye yirwa Healing Worship Ministry. Aba baririmbyi batangaje ko kuva ku wa gatanu tariki eshatu Werurwe babaye ministry. Basobanuye ko impamvu bahisemo kuba ministry ngo ni kubw'impamvu zo kwagura umurimo wabo. Izi mpinduka muri iri tsinda rifite izina rikomeye mu karere mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana zamenyeshejwe abakristo ba Power of Prayer Church n'andi matorero muri rusange ndetse n'umuryango mugari wo kuramya no guhimbaza Imana ariwo Gospel Industry. Ubusanzwe kugira ngo ubu umuririmbyi wa Healing Worship Team byasabaga ko ubu umukristo wa Power of Prayer Church, ariko nyuma y'uko bahinduye izina bakaba ministry Healing Worship Ministry, bagiye kujya bakira n'abandi baririmbyi bo mu yandi matorero nk'uko Byiringiro Eric umuyobozi w'indirimbo muri iri tsinda yabitangaje. Iri tsinda rikaba rimaze igihe ribamo impinduka, aho bamwe mu baririmbyi baryo bagiye gutura hanze y'u Rwanda ariko ntiryahungabana. Ku bijyanye n'ibyigeze kuvugwa kuri itsinda ko ryaba ryaracitsemo ibice bibiri, igice kimwe kikajya kuri Kibanke Muhoza Butete ikindi kikaguma kwacyo, Byiringiro Eric yabinyomoje avuga ko ari ibinyoma. Naho amakuru yacu reka tuyakomereze mu itorero rya Anglikani ry'u Rwanda ryatashye ku mugaragaro inyubako nshya izakoreramo icyicaro gishya cy'iri torero, aho yuzuye irwaye gato arenga miliyari 240 z'amafaranga y'u Rwanda. Umuhango wo gutaha iyi nyubako wabaye kuri uyu wa gatanu tariki ya mbere Werurwe mu mujyi wa Kigali, aho iyi nyubako yatashwe n'abayobozi b'itorero rya Anglikani mu Rwanda barangajwe imbere na Musenyeri Dr. Laurette Mbanda, umwepiskopi mukuru w'iri torero. Musenyeri Laurette Mbanda afungura ku mugaragaro hazakorera icyicaro gikuru cy'itorero Anglikani mu Rwanda, yatangaje ko iri torero ryari rikeneye kugira icyicaro gikuru kandi cyihariye by'umwihariko kinisanzuye ku rwego rw'ubuyobozi, aho yagize ati iki gikorwa kivuze yuko itorero ryacu Anglikani ribubonye icyicaro gikuru. Twari dusanzwe dufite icyicaro gikuru hariya i Remera, ariko twabonaga dukwiye ahantu kwihariye kandi ahantu hagutse, ahantu abantu bashobora kugira inama zitandukanye, kandi twumvaga dukeneye kugira ahantu hagutse. Uretse kuba iyi nzu izabe iri mu cyicaro gikuru cy'itorero Anglikani mu Rwanda, muri etaje ya mbere yo hasi floor ya mbere izabe irimo ibiro bya diocese ya Gasabo, naho ikindi gihande kikazaba kigizwe na bookshop, aho hazajya habikwa ibikoresho bitandukanye
birimo imyambaro y'abashumba b'itorero ibitabo byo gusoma ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye iyi nyubako kandi kazaba ifite ibindi byumba bitandukanye birimo ibyo gufatiramo amafunguro gutegura amafunguro ibikoni bizafasha abantu bazajya bahifashisha mu birori bitandukanye bazajya baba bahatiguriye umuyobozi w'iturangirikani mu Rwanda Musenyeri Dr. Laurent Banda avuga ko muri etaje ya kabiri hatari haboneka ibyo kuhashyira ahamya ko hazahabwa abikora kugira ngo babyaze umusaruro bahashyire ubucuruzi naho hejuru kandi kuri floor ya gatatu uyu mushumba avuga ko hazaba hari ibiro bikuru by'umwepiskopi ndetse n'ibiro by'umunyamabanga mukuru w'iturangirikani ibiro by'umubitsi ndetse n'icyumba cy'inama y'abepiskopi b'itorero bazajya bahuriramo amakuru ya caranze icyumweru mwisi y'ubukamana reka tuyakomereze hirya kumbi bizo hanze y'umugabane wa Afrika aho muvuga butumwa urimo bakunzwe cyane ku isi Joyce Meli usanzwe witwa Paulina Joyce Meli akaba ari na perezida w'urusengero rwa Joyce Meli Ministry yatangaje ko yishyizeho tatuwaje ebyiri mu rwego rwo kubaha Imana anatanga ubusobanuro kuri buri tatuwaje uko ari ebyiri uyu muvuga butumwa akaba n'umwanditsi w'ibitabo Joyce Meli yatangaje ko yishyizeho tatuwaje ebyiri za mbere afite imyaka 79 kugira ngo yubahe Imana yizera ko Bibiliya yashyigikiye icyemezo cye nubwo abakristo bamwe bemeza ko kwishushanya ku mubiri ari icyaha uyu muvuga butumwa akaza avuga yuko yishimira ibishushanyo yishyizeho anasobanura impamvu yabishyizeho yakomeje asaba abamunenga kutamwohereza babaruwa munenga kuko mbere yuko yishyiraho tatuwaje yabanje kuba yafata umwanya akaba yabisengera akabyegereza Imana ikabimushyira ku mutima imwe muri tatuwaje ze avuga yuko ngo isobanura urukundo cyangwa love akaba yarayishyize ku kuguru kw'ibumoso haruguru y'agatsitsino indi tatuwaje ya kabiri ikaba isobanuye ngo I belong to Jesus bisobanuye ngo nduwa Yesu cyo akaba yarishushanyije ku rutugu rw'ibumoso izi tatuwaje zombi ziri ku bice by'umubiri bishobora gutwikirwa n'imyenda bityo umubona nabe yabasha kuzibona ubwo yavugaga kuri ibi bishushanyo yishyizeho yageze ati mu myaka myinshi ishize abantu bitiranyije ukwera kwa Bibiliya n'urutonde rurerure rw'amategeko bagomba gukurikiza igitekerezo cyo kwera nticyabaye itabi kutanywa inzoga cyangwa kutabyina kudakina amakarita kutajya mu birori kutambara imyenda myiza kutagira imisatsi myiza n'ibindi ugomba kogosha cyangwa kutogosha umusatsi wawe bitewe n'ikirango cyangwa idini ubarizwamo kandi rwose nushobora kwishyiraho tatu cyangwa niba uri umugabo ngo ube washyira ku gutwi amaherena imyitwarire nk'igi yashyiraga abanyamadini ku ruhande asoza avuga ko tugomba kumenya ko turi icyapa cyamamaza Imana ngo bityo abantu bifuza cyane kwishima kandi bakeneye kubibona muri twebwe mwakoze kubana natwe ni naha dusubikiye amakuru yavugwaga mu isi y'ubukamana nahunge nari Hakizimana M Shalom.